Tekereza umukobwa ufite inzozi zo kuba umuhanzi w'indirimbo uhambaye, ariko ubuzima bukamugora ku buryo buri munsi aba ari kurwana no kubaho. Tekereza n'umusore w'umusirikare ufite amateka y'ibibazo, imyenda ndetse n'ibikomere byo mu buzima, ku buryo ubuzima bwe busa n'uburi hafi gusenyuka. Aba bantu bombi ntibahuza na gato. Umwe ni umukobwa utifuza intambara, undi ni umusirikare ujya ku rugamba, ariko umunsi umwe bafata icyemezo gitangaje kurushinga nubwo badakundana. Ese ni iki cyabateye gufata icyo cyemezo? Kandi se bishoboka bite ko urukundo nyarwo rwavuka mu mubano watangiye nk'amayeri? Uyu munsi kuri M250 TV Films muri M250 Film Stories tugiye kuvuga inkuru ya filime ikunzwe cyane kuri Netflix yitwa The Purple Hearts. Kora subscribe kuri M250 TV Films hanyuma tuguhe ikaze mu muryango mugari w'abakunzi b'imyidagaduro yigisha. Murakaza neza. Purple Hearts ni filime ya romantic drama yasohotse muri 2022 kuri Netflix, yakunzwe cyane yewe na n'ubu hari abakikunze. Yayobowe na Elizabeth Allen Rosenberg, ishingiye ku gitabo cyanditswe na Tessa Wakefield. Abakinnyi b'imena barimo ni Sophia Carson wakinnye ari Cassie, ndetse na Nicholas Goritzin wakinnye ari Luca. Nubwo ino filime yakozwe ku ngengo y'imari ntoya cyane, hafi miliyoni 2,800,000 by'amadolari, yabaye imwe muri filime z'ingenzi cyane ndetse zarebwe cyane kuri Netflix mu 2022 yewe kugeza na n'ubu. Iyi filime ihuza ibintu bitatu bikomeye cyane: urukundo, ubuzima bw'ingabo ndetse n'ibibazo by'ubuzima yewe n'imibereho. Inkuru ya filime itangirira ku mukobwa witwa Cassie Salazar. Cassie akora akazi ka barista ndetse akaba n'umucuranzi mu kabari gatoya cyane muri California. Afite inzozi zo kuba umuririmbyi ukomeye, ariko ubuzima bwe bwuzuyemo ibibazo byinshi. Cassie arwaye diabete yo mu bwoko bwa mbere, type 1 diabetes, kandi imiti akeneye irahenze cyane. Buri munsi aba ari gukora akazi kenshi kugira ngo ashobore kubona amafaranga yo kubaho. Umunsi umwe mu kabari akoreramo haza itsinda ry'abasirikare b'abamarines bari hafi kujya ku rugamba muri Iraq. Muri bo barimo umusore witwa Luca Morrow. Luca agerageza kumuganiriza ndetse no kumusetsa, ariko Cassie aramwangira cyane. Kubera ikirere amwangira kuko Cassie ntakunda intambara kandi ntakunda uburyo abasirikare bamwe bavuga ku ntambara. Ariko Luca we afite ibibazo bye bwite. Igihe cyashize yari yarabaye umunywi w'ibiyobyabwenge, kandi nubwo yagerageje guhinduka aracyafite umwenda munini cyane w'amadolari 15,000. Bose rero bafite ikibazo kimwe: bakeneye amafaranga ndetse n'ubufasha bwihuse. Nibwo igitekerezo gitangaje kivuga. Cassie akeneye ubwishingizi bw'ubuzima bw'abashakanye mu gisirikare kugira ngo abone imiti ya diabetes yararwaye. Naho Luca nawe akeneye amafaranga bahabwa iyo bashatse. Bafata rero icyemezo cyo kuba bashakana, ariko nyine bikaba ku mayeri yabo gusa. Bemeranya ko nyuma y'umwaka umwe bazahita batandukana. Nyuma y'ubukwe bwabo bwihuse, Luca ahita ajya ku rugamba muri Iraq. Mu ntangiriro umubano wabo ni uw'ibinyoma gusa, ariko buhoro buhoro batangira kwandikirana ubutumwa, kuvugana kuri video ndetse no gusangira ubuzima bwabo. Cassie ndetse atangira kwandika indirimbo zishingiye ku buzima bwa Luca ku rugamba. Indirimbo imwe yitwa Come Back Home irakundwa cyane kuri internet, ariko ibintu bihinduka ibikomeye cyane umunsi umwe, kubera ko Cassie amenya ko Luca yakomeretse cyane mu gitero cya bombe ku rugamba. Luca agaruka mu rugo kugira ngo nyine akire. Nibwo rero batangira kubana mu nzu imwe. Icyari gusa amayeri gitangira guhinduka amarangamutima nyayo. Ariko hari ikibazo gikomeye: uwo Luca yari afitiye umwenda atangira kumukurikirana ndetse nyine akanamenya amabanga yabo bombi. Ibi ngibi bishyira mu kaga mariage yabo, akazi ka Luca mu gisirikare ndetse n'ubwisanzure bwabo.
Mu mpera za filime, mu gihe ukuri gutangiye kujya ahagaragara, Luka afatwa n'abashinzwe amategeko ya gisirikare. Ubukwe bwabo bw'ibinyoma bukaba bushobora kumushyira mu gihano gikomeye cyane cya gisirikare, ariko Luka afata icyemezo gikomeye cyane. Afata amakosa yose ku giti cye kugira ngo arinde Cassie. Mu gihe Luka ahanganye n'ingaruka z'icyo cyemezo, Cassie we ubuzima bwe bwa muzika burushaho kuzamuka, ariko mu mutima we hari ikibazo kimwe. Ese urukundo rwabo rwari amayeri cyangwa se rwari rwabaye urukundo nyarwo? Nkurarikiye kuzakurikira ino filime neza kugira ngo urebe uburyohe bwayo. Gusa iyi nkuru ntabwo nayirangiriza hasi tutarebeye hamwe amasomo twayivanamo nk'ibisanzwe. Purple Heart itwigisha amasomo akomeye cyane. Isomo rya mbere, urukundo rushobora kuvuka aho umuntu atabyiteze, kubera ko rimwe na rimwe abantu badahuje na gato bashobora kuba abo kubana ubuzima bwose. Isomo rya kabiri, ubuzima bugoye bushobora guhuza abantu. Isomo rya gatatu, kwitangira umuntu ukunda ni kimwe mu bimenyetso bikomeye cyane by'urukundo nyarwo. Iyi filime itwereka ko rimwe na rimwe ibintu bitangira nk'amayeri bishobora guhinduka ibintu by'ukuri. Ngiyi inkuru ya filime Purple Hearts, inkuru y'urukundo rutavukiye ku rukundo ariko rukura mu kugerageza kubaho ndetse no gufashanya. Gusa ikibazo nsigira abareba iyi filime n'abumvisha ino nkuru, ese wowe wemera ko urukundo rushobora kuvuka hagati y'umuntu cyangwa se y'abantu batigeze bakundana mbere? Niba wakunze iyi nkuru, kanda like, ukore subscribe kuri M250 TV Films, hanyuma wandike muri comment utubwire niye filime ushaka tuzagusobanurira ubutaha muri M250 Film Stories. Tuzagaruke vuba n'indi nkuru ikomeye cyane ya sinema. Kora subscribe, urakaza neza mu myidagaduro yigisha.